Ibikorwa by'ubuhinzi ni bimwe mu bitunze abaturage benshi mu Rwanda byahura n'ibikorwa remezo byangiritse bikaba ingorane zikomeye kuko umusaruro wabyo utabasha kugera ku bawukeneye bityo ngo n'ababihinze babashe kubona amafaranga. Aba ni bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Mareba mu karere ka Bugesera. Twasanze bari gukora umuhanda bavuga ko uyu muhanda igihe uzaba umaze kuzura nibura uzatuma ubuhahirane bworoha kuko ubusanzwe byagoraga abajya gusarura muri iki gishanga bahingamo bityo bigatuma imibereho yabo idindira kuko batabonaga amafaranga uko bikwiriye ndetse n'ibyo kurya ntibibashe kubagera igihe batahinze. No muhanda turawukura hano ukazagera aho bita mu Gahosha nta kibazo kirimo mbese. Uyu muhanda turimo turakora urava hano muri Rwabikwano mu kagari ka Nyamigina. Ubwo rero kakagenda uyu muhanda ukakomeza ukagera ahantu mu Kaje vuba hagabana na nzira nziza. Ubwo rero hariho n'undi muhanda nyine wambukiranya aho ugana ahantu muri poroje. Tubona aho tunyura n'amagare n'abaza gusoroma inyanya bagemura Kigali na Nyamata. Ubwo ni amahoro ni byiza. Ahubwo ubu mwarakoze neza cyane. Imbogamizi twari dufite ni uko nk'abantu bahinga imbuto ku kabande bashakaga aho banyuza nk'amamodoka aje kujyana imbuto ubwo noneho bakabura ahantu bawunyuza. Uyu muhanda leta irawushakashaka noneho irawufotora maze kuwufotora iravuga iti abakozi ba VUP kubera ko bamenyereye akazi k'umuhanda turi kumwe turi tayari nibaze bakora umuhanda badutere nyine ingabo mu bitugu tujye tubona uko duhaha. Uyu muhanda ugiye kudufasha tujye duhahirana n'imihanda yose. Uyu muhanda uva ahangaho ukagera aho bita mu Gahosha ukambuka nzira nziza ugafata ku rutare ubwo ugahurirana n'undi uturuka za Rwabusoro uciyemo hasi ukagongana n'uyu nguyu. Ubwo rero iterambere ryacu riri kudusanga rwose nta kibazo. Aba baturage bavuga kuretse kuba uyu muhanda uzabafasha kandi amafaranga bari gukura muri uyu muhanda watumye biteza imbere kuko mu ngo zabo ubu ngubu batagishonje niyo guhinga byanze nibura aya mafaranga bagoboka. Ikibazo cy'inzara cyari cyarateye imfura ntitwayiboneraga igihe ariko ubu ngubu turabasha kubona ifaranga tugahaha tukabaho neza nta kibazo. Udufaranga tuvanamo aha ngaha muri uyu muhanda hari izo bahetse gutera hambere aha ngaha ubwo nyine babona ko bigiye kumera nabi bati ni mugende mukore umuhanda abantu batabishoboye noneho ubu ngubu udufaranga tubona twatugwanishijeho utundi nanone turimo turatugura nk'akambaro tukagura nk'agatungo kugira ngo tubone ahita hazaza icyo bizatumarira. Udufaranga tubana muri aha hantu ukeshi nka keshi nkanjye ni urugero nibana njyenyine nkabana n'umuryango wanjye mama yansigiye ejo bundi turi imfubyi. Ubwo rero noneho ikigaragara cyo ayo mafaranga ari kuduteza imbere turi kwishyira no muri ejo heza hazaza. Ubwo rero tugateganyiriza imiryango yacu n'amafaranga tukayakuramo ibyo duhahisha n'amakode y'inzu ubwo ngubwo tukiteza imbere gutyo muri ubwo buryo. Umurisa Marie Claire ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mareba avuga ko uyu muhanda w'ibirometero bisaga 9 uhuza utugari twa Nyamigina na Gakomeye byo muri uyu murenge wa Mareba ari igikorwa cy'indashyikirwa kuba ukozwe kuko bitazatuma abaturage baho bongera kwicwa n'inzara ukundi kuko byagoranaga igihe bagiye gusarura bitewe n'uko iki gishanga kiri muri uyu murenge wa Mareba ariho abaturage benshi bakura amaronko. Uriya ni umuhanda mwiza nk'uko mwawubonye umuhanda ufite ibirometero 9 n'igice uhuza akagari ka Nyamigina ndetse n'akagakomeye. Mwabonye ko ari umuhanda uzenguruka igishanga uri hejuru y'igishanga. Mu byiza biri Mareba rero cyangwa se ibyo twavuga nk'amahirwe dufite Mareba ni uko dufite ubutaka bukikije igishanga aho kubona amazi byoroha bigatuma duhinga imboga imbuto muri sizonisi. Ni ukuvuga ko rero abaturage batuye muri turiya tugari Gakomeye na Nyamigina bahinga izo mboga izo mbuto kubera yuko kuhira biboroheye. Ni ukuvuga ko uriya muhanda uzabafasha mu kugeza umusaruro ku isoko no ku bandi bantu bawugura. Uyu muhanda w'ibirometero bisaga 9 ugiye kuzura utwaye amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 42 bikaba biteganijwe ko wuzura mu gihe kitarenze icyumweru kimwe. Jean-François Régis Ndayisenga, BTN mu Bugesera.